Pero aunque estás de sedere que quien se toca con el yugo, verá cobitera a quien. Llamo con la cucora chale, manzaba un mochis. Su cayó, fue mochira, bien suave, manzaba un mochis. Y la cucora chale. Ese niye mpamvu umuntu niba kugire nabi ugomba kumva yuko mu mutima wawe ugomba kuzamwishyura. Oya, nagaruka bikora mana kurira bibaho no guseka bibaho. Uyu munsi udafite ubushobozi ariko ejo uzabugira. Niyo mpamvu mubwira ngo tugomba kuba abantu bari flexible ku bintu byose, kubera yuko aya masura twambaye n'izi shusho twambaye ntago ari ibyacu. Waravutse usanga uri ikiremwa, ntuzi ngo byagenze bite. Usibye kumva ngo papa yateye inda mama, mama arambyara, mba umuntu nta kindi uzi. Ntabwo uzi ngo mbere yuko papa wawe atera inda mama wawe wari uri he? Ntabyo uzi my dear. So rero be flexible mu bantu bose. Niyo mpamvu ugombwira ngo tekereza mbere yuko ukora, kubera yuko ibi bizatugaruka. Waba ukora byiza, waba ukora bibi, twese tuzagororerwa kandi tuzagororerwa ibingana n'ibyo twakoze. Rero niyo mpamvu nkubwira ngo ntukihenure ku bantu mani, ntukihenure ku muntu, kubera yuko umuntu ni ikintu gikomeye. Noneho kame ukihenura ku muntu ufite amaboko n'amaguru, ukihenura ukihenura ukihenura. Ndakubwiza ukuri ndabisubiramo, isi kubikiye kado. Ese niyo mpamvu mba mwumva yuko abantu mani kugira ngo umuntu agufate nk'aho urenze ugomba kwiremereza ukishyira mu biciro utari. Nashimira abantu bakomeje kunsapotinga hano kuri YouTube channel bakora subscribe. Uwambaye ikirezi ntamenya ko kera. Mu buzima dufite kamera itari nziza yo gufata abantu tukabaheza. Abarwayi ntabwo tuba twifuza kuba turi kumwe nabo, tukigira abantu bagezeyo, abantu batavugirwamo. Ese koko seriye ntagari uko bimeze dia? Reka nkubwize ukuri. Erega jya umenya yuko icyabaye kuri mugenzi wawe nawe cyahindukira kikakubaho. Niyo mpamvu ufite kuba umuntu mana uri flexible muri ubuzima, kubera yuko isi ifite urushinge rwikaraga kandi rujya ruhagarara, kandi iyo rwikaraze rukakugwaho umenya yuko ari wowe utahiwe. So rero umenya ngo nimba waramwaje mugenzi wawe ejo bundi, make sure yuko ibyo koze bitazakugaruka ejo azaba ari wowe, kandi igihe kizaba ari wowe wa wundi wasetse wazaba ameze neza. Ni uko isi iteye. Rero mbere yuko ucira mugenzi wawe urubanza, mbere yuko mugenzi wawe umufata nk'ikivumwe, banza umenye neza yuko turi mu isi itari iyacu, turi mu isi y'inkodeshanyo. Usibye nigiye gusa kibikora. Reka mbabwire inkuru yigeze ibaho. Hello love vendettas, this is Derek again. Just twavuga ko guhera from zero to up imitego aba ari myinshi, ntabwo uzagera kuri ibi, ibi ntabwo bishoboye. But hari ikintu kimutazi. Always God is here because of me, and then I want to show you my power. If you want to judge anyone, look in your eye before to judge men, kubera yuko ejo tuzavamo abantu barenze. Niyo ibyo bitaba, turi strong and then turiyumva, kubera yuko dufite umwuka wo guhumeka. Nujya ubyuka ukinyeganyeza ukumva umeze neza, just enough. Ibyo birahagije. Ibindi byose bagutega bakubwira bra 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 man, babwire ngo I'm not here man. Abo bantu bose birirwa bakubwira utugambo tuguca intege, jya ugerageza nawe wijajare nurangiza umurebe mu maso face to face, and then umubwire ngo I'm not here because I'm busy. Ugiye kwita ku bintu by'aba bantu biyise man, nta hantu wagera. Just kuba kongeye naherekera bavuga bra bra Derek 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 man, none you wabivugaga urihe? Just ahantu ndi no kunsuhuza byakugora, kubera icyo udashobora gufata amasomo muri ibi bintu, kubera ko uyu munsi wifuriza ibibi mugenzi wawe ugasanga ejo niwe muntu ukurenze. We are here to be strong always. Hey, nabyo uzi sometimes abantu mujya mubona na video zanjye nshyira hano, Derek he's a motivation, but ahura ari weakness ku kintu kimwe, ahorana umubabaro, ahorana umujinya, ahorana n'ibindi. But I have to told you this, mfite style yanjye nkuramo ibintu byanjye. Ariko ntuzambonane karakano uvuge ngo Derek ni umuntu uhora umeze gutya umeze gutya. No way Derek, I'm very very strong man. Look at my eye. So what you see, jyuba ukanga umwanzi wawe, kubera yuko akamenyero gaturuka ku kantu gatoya. Hari ibintu bitatu bitugenga: kubaha, guca bugufi no kubahisha. Ni ibintu bitatu ngiye nkunda cyane men. Ibyo bintu iyo bifite, ibindi byose biri easy. Buri iteka ryose uzubaha umuntu wakubashye, ndetse wubahe n'uwutakubashye. Ariko narengera uzamwereke yuko nawe ujya ugira umunsi wawe wikoreraho utuntu twawe. Erega reka mbabwire, bipfira mu tuntu duto cyane. Kumva yuko abantu tubihorera bakadukandagira uko babyifuza, just bazi yuko we here for nothing. Turi ibicucu, imitwe yacu irimo amazi. No way bro, natwe twakora ibyo muduha, ariko twebwe umwanya ntabwo tufite, because turi mu nzira y'iterambere ryacu. Ejo ahubwo twe tuzakoresha amafaranga tubabwira ngo sit down.
kubera yuko twe nago dukeneye gutegekesha umunwa just umuntu dukeneye gutegekesha note kandi izo note turi kuzishaka just rero fata igihe cyawe ugikoreshe wivuga ibigwivuga imyato uriye ndamurenza uriye ameze gutya bra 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 man reka nkubwire tomorrow it's a Monday aho nzaba nicaye meze neza nkoresha buri kimwe amafaranga just ntangire kugukandagira ese wakirinze ibyo bintu njya nkunda kuvuga kanuka ntihazagira umuntu ugukangaga gufite mu kiganza cye who are you god man no you're nothing ntihazagira umuntu ugukangaga gufite mu kiganza cy'umubaza ngo urinde nutifata ngo wigire umuntu uri hejuru isize ntagaruka kuba tworoshye ubuzima tukagendera hasi hari uko bivuze yuko buri muntu wese aturi hejuru oya ahubwo intwaro ya mbere muri ubu buzima ni uguca bugufi ukishyira hasi ukishyiraho utari imana erega guca imanza ntabwo ari byo bikugira umuntu urenze abantu bose barangije gushishoza umuntu akora ikintu kuko yagikunze ntabwo agikora kubera yuko wakimuhaze hello la vendettas This is Derek again. Ngarutse kugira ngo nsubize umuntu wanditse muri comment ansaba kugira ngo nkore video kubijyanye n'aba diaspora. Nta kintu kirenze ndi bubivugeho. Nta muntu n'umwe muri isi ukubereye. Wowe ukwawe na warukwe. Just ibindi byose yagukorera it's a love. Ese tuzi mvune buri muntu abafite mu buzima bwe. Any riga niyo yabafite ayo mafaranga man. Nta muntu ubereye wundi. Abantu benshi batinya kuvuga kuri iki kintu kubera yuko iyo bakivuzeho bahita bumva yuko abantu babahaye amafaranga, aba diaspora babahaye amafaranga, ngibiki ngenda njya nkubwiza ukuri. Abo bita aba diaspora, abe ni ijana ryabo nzi. Ikintu kimwe nzi neza nuko umuntu uko yaba ari kose ntago afite kubaho nkuko byifuza ntago agomba kwicara mu ishusho mwifuza kubera yuko amafaranga nayiwe ibyo guhiga byakunaniye wumva yuko hari undi wagiye kubiguhigira ntago ari uko bimeze baho mwawe ma icyo wakora cyose icyo uzakora cyose nta muntu uzigera unyurwa bazahura n'ubundi bavuga ko hakiri akatonyanga gatoya kabura kandi ako gatonyanga n'uri ready kugira ngo ugahaze mani mugire urukundo kurusha ibindi bintu byose bibaho mbere yuko urukundo ni rwo rwa mbere ntuzigere ukunda umuntu kuko hari icyo umukomora agombwa wawe umutima wawe uzumve yuko nyine ufite kumukunda just love niyo mpamvu ufite kumva yuko ugomba gukunda mugenzi wawe kubera yuko yaguhaye amafaranga kubera yuko hari icyo yagukoreye oya ntabwo kugira umuntu the topic bikugira umuntu ukomeye niba ufite nawe amafaranga akayakwima ntabwo ari ayawe nta nubwo abayeho kugira ngo agukorere erega ntabwo dufite gukunda abantu kubera yuko hari icyo baduha mana oya just niba umuntu mwahuye ukabona nta kibazo cye why not ugomba kubanza gushaka izindi excuse kugira ngo umukunde ntabwo abantu ari ibikoresho gusa mani muri ubu buzima reka mfate urugero ku mujama wanjye bita Kerry motivation speaker Kerry appreciate to you my bro uyu munsi nagiye kuri TikTok yawe mbona ka video wakoranye n'abana bo mu muhanda man I really appreciate nagakunze cyane bariya abantu babaho mu buzima bukakaye rega ndabizi yuko mwese mwa mubizi mwese murabizi muzi ubuzima banyuramo ubushaka guhisha umutima wawe kugira agahinda umutima wawe ni nk'indi yose ubushaka kwerekana yuko umutima wawe utagira agahinda kandi umutima wawe ni nk'indi yose kubera bari abana mwakoranye man biriya bintu wakoze ni ibya danje niyo waba ugenda ukabagurira irindazi ry'ijana ngo ubwizukure erega niyo yaba ari ifoto uri gushaka ukagenda ugafata bari abana ukabagaburira uriya munsi usangiye na bari abana bo ku muhanda ntacyo biba bintwaye pe icya mbere ni uko bari abana wabashimishije ariko bari abana hari igikorwa bakoreye ese niyo mpamvu umuntu niba akugiriye nabi ugomba kumva yuko mu mutima wawe ugomba kuzamwishyura oya ntabwo ari uko bikora mana kurira bibaho no guseka bibaho uyu munsi uba udafite ubushobozi ariko ejo uzabugira niyo mpamvu mubwira ngo tugomba kuba abantu bari flexible ku bintu byose kubera yuko aya masura twambaye n'izi shusho twambaye ntabwo ari ibyacu waravutse usanga uri ikiremwa ntuzi ngo byagenze bite usibye kumva ngo papa yateye inda mama mama arambyara mba umuntu nta kindi uzi ntabwo uzi ngo mbere yuko papa wawe atera inda mama wawe wari uri he ntabyo uzi my dear so rero be flexible mu bantu bose niyo mpamvu ubabwira ngo tekereza mbere yuko ukora kubera yuko ibi bizatugaruka waba ukora byiza waba ukora bibi twese tuzagororerwa kandi tuzagororerwa ibingana n'ibyo twakoze rero niyo mpamvu mubwira ngo ntukihenure ku bantu mani ntukihenure ku muntu kubera yuko umuntu ni ikintu gikomeye noneho kamwe mukihenura ku muntu ufite amaboko n'amaguru ukihenura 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 ndakubwiza ukuri ndabisubiramo isi kubikiye kato ese niyo mpamvu mba mwumva yuko abantu mani kugira ngo umuntu agufate nk'aho urenze ugomba kwiremereza ukishyira mu biciro utari nashimira abantu bakomeje kunsapotinga hano kuri YouTube channel bakora subscribe uwambaye ikirezi ntamenya ko kera mu buzima dufite kamera itari nziza yo gufata abantu tukabaheza abarwayi ntabwo tuba twifuza kuba turi kumwe nabo tukigira abantu bagezeyo abantu batavugirwamo ese koko seriye ntabwo ari uko bimeze dia reka nkubwize ukuntu erega jya umenya yuko icyabaye kuri mugenzi wawe nawe cyahindukira kikakubaho niyo mpamvu ufite kuba umuntu umana uri flexible muri ubu buzima kubera yuko isi ifite urushinge rwikaraga kandi rujya ruhagarara kandi iyo rwikaraze rukakugwaho umenya yuko ari wowe utahiwe so rero umenya ngo nimba waramwaje mugenzi wawe ejo bundi make sure yuko ibyo ukoze
wakoze bitazakugaruka ejo azaba ari wowe kandi igihe kizaba ari wowe wa wundi wasetse wazaba meze neza nuko isiteye rero mbere yuko ucira mugenzi wawe urubanza mbere yuko mugenzi wawe umufata nk'ikivumwe banza umenye neza yuko turi mu isi itari iyacu turi mu isi y'inkodeshanyo usibye nigiye gusa kibikora reka mbabwire inkuru yigeze ibaho.